Inda yasumbye indagu. Umunsi mvuka nari nk'abandi, narize bwana bimwe bisanzwe, nsanze data ntegeye yombi n'uwo mawa ngabira ubwuzu, impundi iwacu zivuga urwunge. Ngo iby'akabere sinari kasha, ndetse no konka bikabihata, ubwiriga mama bikamuzonga ndakanyanda, ngo ariko nitwa nonka ari uko yabize icyuya. Ngo buke bwaho nsunika intambwe, ubwo mba natangiye imfashabere za kigozi, izo zitaraza za sereraki, izo tutazizi ariko ubugenge bw'abatubyara. Bakatunombera ko karayi ko n'utudodo, ubwo bigahwana, maze akanombe kagaterera kuri iyo mbeho ibeshuye neza, n'indosho yanjye ikabiteguye. Hakaza mawe agafata nanahendahenda ngo njye dukeya, nabyo bikanga nkanaducira, bikamucanga agakoma yomba arwana yanga ko mba akazingo. Bwa bunyanda sinabutaye, ibyiruka ryanjye nakuze ndugwa, ibyo kurya kwanjye ari nk'umuhango, kugeza niga nkanaminuza ndetse nkashingwa imirimo myinshi. Kuno mbabwira ubu ndi kibambi kiruta byose, ndi n'umutunzi ku gafaranga, ndi mu batinywa kuko natera agashyari benshi cyane abazi kure navuye. Bamwe tuvanye iyo mu mashuri kumenya ibyanjye birabarenga, bamwe bakibuka iby'ubuhanga nubwo akenshi bwo budahaza bisaba ibanga rihishe hirya. Isi utakwanga kuraga neza, maze akakwita izina rihirwa rikaguhuza n'abayatanga, waba nawe uzi gushishoza isaha yawe ubwo ikaba ari iyo. Nanjye urebye ni gutyo byaje, ntunakekemo ikidasanzwe, nta bumanzi mbarusha bundi, ni amahirwe nagize nk'uko nsanga nambitswe aka gakamba. Burya iyo undebye ndi mu muhanda ukabona mberewe bidasanzwe, bimwe mutanziho kuva kera, nanjye numva ndi mu kirere ndetse mbasumbye uko muri mwese. Maze ibyo rero njye nkabikunda cyane, nibutsa aho navuye hirya cyane hanasukwaho nasize byinshi bitanaryoshye, mba ntanashaka kuvuga ukundi. Bamwe twiganye barabizi, nari umuhanga bidakerenswa, nari n'intyoza bihamya bose, benshi rwose bakabishima bavuga yuko ndi nk'umutungo. Gusa uyu munsi mvuga ibi ngibi ndumva ntazi n'amajyo yanjye, ubwenge bwanjye nakuze nshimwa, ndumva hari bufite konji cyangwa ahubwo buranabitse. Reka njye mbyite ko bunabitse nk'aho bwari harimo ibindi, simbabeshye sinabitojwe n'ubwo ubanza nabizobeye, nyamara nanjye atari ku bwanjye. Iyi nda yanjye ingana gatasi niyo yanteje urubwa, murebe imirira ubwonko nahuze ntunze, ubwenge bwanjye bugana hepfo hakagiye ibyo kugogorwa. Bwa buhanga nahoze ntunze ubu ndabuvunja mu dufaranga, mbere y'ibindi ndoramo ibyanjye, kuvuga kwanjye bigana nk'aho iby'ubushishozi narabitaye. None ndinda se ndushywa n'iki ngo ndashishoza nshyira mu bwenge, ndinze nimenera ihaho, kandi twese aricyo duhiga iyo tutaryama amajoro yose. Ubwenge bwanjye ubu burabitse mu gifu hepfo, niho butsimbye ibyakabaye bikorwa n'ubwo igifu cyanjye nicyo kibyiga kikabitwara uko inzara ireshya. Kurya musanga mpanika cyane, nafashe ijambo no mu basaza sinatinya abaruta data, sindi impamvu imara ubwo bwoba n'ubwo bwenge ubu ntagitunze. Nta gitera ngo ndore hirya n'ibyo ntazi, nseruka bwangu nterura intwari ikebera hombi, ngo mbonwe neza n'abadusumbye, hato ntakekwa kuba uw'ahandi. Sundi muntu uri muri jyewe, burya ni jyewe waremwe ukundi, nkasiga ubwenge iyo kure hirya, mpfubitswe ikamba ry'ubucuranzi by'ubushishozi mparira abandi. Utazi wenda uko inzara iryana yaza avebeye inzira yanjye, n'ubwo inzika mbi uyu munsi ntazi inzori zayihosha, umunsi impeshyi hari itumba. Mana nawe uca inkoni zamba, numva yuko ngo akari kera uzaza utwaka ibyo waduhaye, ngo tukubwire ibyo tubikesha cyangwa abawe babidushima. None ubwenge washyize iwanjye mbona butunze ari nk'umutako, n'ibyo ndeba ko bipfa rwose mbicaho ngenda nkarora hirya ngo hato ntiyubikire imbehe. Mu byo mba nkwiye kuvuga nemye mvuga bikeya, nkaziga ibindi bikaba ngombwa nkanabihimbuka kuri kwera, nkasiga hirya ngo mbone bwire ndamira ibondo. Icyakabaye ikizira iwacu ndakizirura, nkanagisiga nkanagihimbamo akaririmbo, ngo nyura bumviza imvugo zanjye ubwo inota hirya rijye kurindi. Iby'ejo wumva narabirenze ibyago cyane ubibaza abandi, njyewe unyibarize sakindi wapfa nk'ejo biruta none, kandi rwose ibyo birasanzwe. Ntuzumbwira ibyo by'amateka nta wapfuye ngo abeho ukundi, njye ubu ndareba ibyo mfite none, naho ibyo by'ejo bibara b'ejo, kuko uyu munsi mpafite ijambo. Ariko kandi ntanakubeshye nako ko bakajya kanaza nkumva nibaza iby'ahazaza, nk'ubu nsanze nari mu cyoko nta makenga nagize rwose. Kakajojo kakabihinda hari seti hakajya bwana, nanjye ubwanwa bukaba zeru, nsanze ngombye kugawa cyane ntaho nkwiye gufata ijambo. Nk'ibi nita ko binasanzwe, numva rwose bitanamwaje kandi wenda bitanatyaye, ntakabaye mbibazwa ukundi, nsanze byitwa inzigo mu banjye. Nsanze nicaye ku gisasu ngewe nkekamo kubitunda bwacya nk'ejo kikabikome, nabo wandi uko mubireba ubanza nabakabwa mu tundi. Mariya bumva njye ubu ndasoje rugira rwema bahe kuramba bahubwo ubwenge no gushishoza namwe nk'ejo mutaba nkanjye ubwenge bwanyu mukabupfobya.